umunsi ku munsi bigenda bikura. umugore wanjye siko kubwiriza gukomeza kurara mu cyumba cy'abashyitsi koko umuntu uko twarakaranye siri waretse ariko nari kintu y'Imana siri nati n'imana ese ubundi ko twari dusanzwe tujyana mu kazi kubera tutandinze ngo tujyane koko byari bisanzwe mva papa nari mfite akazi kenshi ngomba kuzinduka nkora byabaye nk'uko nzinduka sibyo ndacyabitekereza basi mbabarira sibyo mva papa ndacyabitekerezaho sibyo cyabitekerezaho nibishoboka muri iyi minsi ndagaruka mu cyumba nta kibazo urakoze siri Ndakayebya ukirira mu nyipoti mba none si hafi ahangaha nawe ikigabo kiri kigendera muri benzi apana twatuvuga kiri twaba jinsi birirwa baza barangisha nta n'amafaranga bagira bitari byari nizera ko afite ebe uranzi iyo nateguye mba nateguye nta bintu byinshi byo kuzana uretse wowe se ubundi urambiriza nzagushyira mu kanuza kamwe na Sara wowe unazi ubundi wava amagisho ubundi reka naraje mukatire nawe ndakatira ubundi nyakatire gahunda ni gahunda muri iyi minsi turashaka iki amafaranga nyir'inzu induru urayizi cyane ejo bundi nateza mama aha nyine gahunda ni gahunda ahubwo ngira umva mbwira muri kenshi ndamara icyumweru cyose narara muri iyi nzu uzambare wite kuri Sara cyakora aha ndi gubona Sara wazangiza kazana Sara n'umwana ni umuturage numbaza icyo namukoreraga mu cyaro zamusubiza izamujijira re shawo hari ikigahunda ngiye kumupangira naswata azahita asohoka agende ntabwo mu dutwobwa twinjije ko nibyo reka rwose ambangiza ahangaha induru ye kandi ya buri munsi araransakoreza nashaka ko tuganira iki wowe ni ukubyuka nkaho n'icyo utuzaniye ni ukubyuka tugashika muganira tuganira iki base mu mbere mu kanyu kinsi gushaka tuganira iki koko numva ntacyo naganira nawe mureke kenga tuguteza amatwi ugira vuba Kuki wimamza Kuki meze tari ko mama na ntasi cyaro n'isi yose nzi kumweza Okay. Wewe ni muda kunisa. Ndetse ngiye ngoje ko ari nziza. Ndabwiye wonye kunisa. umukara So. Ndashaka kwimuka cyane none ukawumuka umukara. Apana irivu sindashaka. Yego nyumva. abza ariko hambaye neza no kuri be mwiza Kora ibyo nkubwiye. uteye neza ya ikimbabaza ni kimwe buryo mbona boss databuja atangiye kuguca inyuma pe yewe Sugani iki reka ko tuganira ako. Numva ntacyo twaganira nge nawe. cyakora niba ari kumbwira ngo nimugoroba turasohoka turajya kunywa ibyo genda gutegama
mu biganiro byanyu cyangwa icyo ushaka cyane none ariko dona basi umunyumve tuganire twakoresha murakoze ndashaka ko muhinduka ariko muba mwumva ibintu murimo bikwiriye ibyo byo naguze biba byaturutse ntukanenge nyamara burya mushatse witonde urumva ako sibanjye b'abakobwa aha kikaganza zimaze kuma kabisa. Baba babyutse bamumangira ni bande koko. Baramze. Ndamuka iki. Nagari wowe kabisa. Nagari wowe. ninde Yambwiye ko nta na rimwe mu buzima bwaratega igitambaro none koko nabishidikanya ndabyemeye. wenda narakubeshye Kandi wambwiye ko mu bintu byakunaniye ngo no kubeshya birimo. njye niko nakubwiye Aha, mana yanjye. njyewe nditega kuva hasi kugeza hejuru nkongera nkitega gutyo uri kuza unyemeza uburyo natajya nitega kandi nitega Sha. Noneho ndabyemeye. kuki Yego mabusha. ariko se mba bimbwiye ubu aya masaha yose bantuye Mabusha. n'induru buri munsi niko mko ubu ngubu aya masaha niyo ugomba kuzira ku kazi nakeye wari kumbabarira mubabarire Abimenye. nese reka nkubaze ibintu nakubwiye ko umuhesha ubu wabikoze Abimenye. ntabwo ari njye ariko ni njye nabyibagiwe ntabwo ari wowe njye nabyibagiwe ariko noneho njya mu n'abasazi wowe ibyo muvuga wamenye ni ibyo Mabusha. Erega urebye na kiriya gipangu namenye ko gifite ikibazo. ikihe kibazo ndabizi ubwo ni bwasazi bwawe bwa buri munsi umva ntagurira icyayi cyo kunywa uri kunyumva neza Yego nawe mabusha. anagura inkweto ariko ibyo bintu ndaza kubiga uburyo ungabanyamagambo Hekere mu kazi. Ugira amagambo ajya ngo uri umugore ungabanyamagambo Udukobwa tunsuzugura. oshira abanyamagambo muri cyane nawe nge izo muhanda bagendaho uraneza mabuja ngaho uzabivuge
Halo? Halo? Bite? Ni byiza mabya. Shana nageze muri biju ndashaka. Yego reka. None se bimeze bite? Ejo byarasinye uko mbibona hano. Mabya hari dokima zindi ejo zitasinye twakoze kudusinya kazi n'ikintu cyane. Okay. Ni ikintu. Sawa, ndaje musinye nta kibazo. Ahubwo nta muntu waje kundeba, hari umuhungu umwe twari dufitanye gahunda kandi namubwiye ko aza kundeba. Yaje arakura yaragutegereje hanze. Mubwire mu kanya nimara gusinya reka mubwire aze. Mabya reka njye kumbwira ko akwihanganira iminota mikeya. Yamufasha Ariko mabya umunsi urantwara amarifu. Sha nta kibazo ndaza kugutahana. Mabya aramutegura umutegereza iminota itanu nawe wihanganyeho. Okay, murakoze. Yego nawe. Yemeye. Bimeze bite? Ni sawa, mwaramutse mutese. Ese bimeze bite? Byiza Wambwiye ngo hari umuntu ushaka ko ntabwo nari namenye ko ari wowe. ni jyewe. Aha. Diri imeze gute rero? Diri rero yagahundi kumeze. Narayibonye ariko irahenze. Asa amafaranga menshi. Menshi angana iki? Miliyoni 500. Aya none nawe. Shaka ndakuzi urashaka kunjya kwa kundi kwawe. Sobizi. Genda wabwiye turashyira 200. Magana abiri. Okay. Gerageza udiringe nabo. Urumva? Wowe wigire nkaho ari wowe. Nubabwira ko ari undi muntu nyine baraguhenda. Ariko nuwigira nkaho ari wowe ntabwo bari buguhende. Wowe gerageza ubigishe. Kabisa. Harimo fanta yawe. Sibyo? Nta kibazo rero ubu ngubwo wegenda nimugoroba kandi bigere wampaye gahunda kumeze. Ndaguhamagara kabisa. Nta kibazo. Nimero yanjye se ariko ntibifite. Ndayifite. Sawa. Yego, nakoze cyane. Sawa. Sakazi keza. Sawa, merci. Mureka abanza. Yewe nzanira amazi na coca. Oh sheri, ayibonye. Rero ndagutarakoze ikintu bita. Oya izi ni ukuyibyiza. Gusa Bonye hano nakoze reba ariko tembereza amaso ureba hano. urumva imbaraga zanjye ni wowe. Ikisi. Ariko none se ya gahunda kumeze. Wabonye hano hameze. iriya gahunda rero hari imodoka yose muri Tanzania gusa igize pani igeze ku Rusumo Cyakora. ariko nohereje breakdown Twizere ko bizahagera. kibazo tuba turi mu kazi twebwe ntabwo atereta umukobwa nk'uyu nguyu kameme udafite amafaranga Uko se bibaho? Ko mbona utameze neza ubwo twahozwa n'iki gusa meze neza. ahantu hari shupu cyane None se kucyo kuyo. oya haroroshye ubu nimugoroba ni akarelaxi
ndashaka kuza gusokora Saga Plage ahubwo hariya Tanganyika wowe ahubwo iyo gahunda oya jemba mfite tuyishire mu imbere twe babya ahubwo mubigire vuba vuba oya tuba mu kazi wawe nta bintu byinshi batwohereje atangiye kuzana style zazambara tugiye muri Saga Plage nyine cyane oya mwereke turebe za style zanyu ariko abakobwa ntiwamenya ibyabo basanga hari umuntu ariko nibyo kugira ngo base neza birafunda yawe yitawe mu kero sona tutari busy nundi turi busy chérie style zimeze neza ni umukara ni ubururu genda nta kibazo tuzahita n'ibituri rero nagiye abakobwa cyiza ariko byo chérie ko umuntu utameze neza bigenze bite oya chérie bigenze bite chérie ni ibiki kamaze muri toilette ndagaruka oya mwese bigenze bite chérie oya kamaze muri toilette ndaherekeza arwaye ibiki ku munsi bigenda bikura kuki inzira ziri kuba umwijima kandi imbere zabaga urumuri